twongeye kubasuhuza nanone tuguma dushimira urukundo rudasanzwe mukomeje kutwereka, twarabiyemeje twarabihaye kandi koko ntago tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Tugeze muri ka kanya kahariwe ubusobanuro bw'amazina. Uyu munsi cyangwa se aka kanya mbazaniye ubusobanuro bw'izina bita Jolly. Nk'uko twabisabwe na benshi, twabisabwe n'abantu bagiye batandukanye, nicyo gihe natwe dusohoze isezerano nk'uko mwabidusabye. N'abatindiye nagumye mbacisha hirya hino, reka twumve ubusobanuro bw'izina Jolly. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down. Jolly ni izina ry'icyongereza rikunze kwitwa abakobwa, cyane cyane ukunze gusanga ari beza kuko naryo ubwaryo risobanura ubwiza. Abantu bitwa izina Jolly rero akenshi bakunze kurangwa n'urugwiro, ibyishimo, intego, kandi bakunda kwifatira imyanzuro. Baba abantu bakunda gushishoza kandi ntibakunde kwinjirirwa mu buzima cyangwa ngo babushyire ahagaragara cyane. Ikindi wabasha kumenya kuri ba Jolly ni uko baba ari abakobwa beza cyane ku kigereranyo cya 80% ku isi yose. Aba bakobwa bitwa iri zina Jolly bagira ubwenge cyane, akenshi bwiganjemo ibikorwa birimo no gushyigikirana, ndetse imivugire y'aba bakobwa usanga yuzuyemo ubwenge buhambaye kuko bitondera ibyo bagiye kuvuga. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wait. Hari amwe mu mazina aremereye tuzi y'aba bantu bitwa ba Jolly. Ushobora kwibaza ngo ese ibi barabyujuje, ariko nujya kurebera hamwe urasanga 90% by'ibi babyujuje. Let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let Sitwagiye kure, twafashe umwe mu byamamare wareberaho mu gihugu cyacu. Ni umunyarwandakazi wabaye Miss Rwanda 2016 witwa Mutesi Jolly, nawe ufatwa nk'umwe mu bakobwa beza kandi b'abanyabwenge kubera ibikorwa by'indashyikirwa bikunze kumuranga. Niba rero nawe wifuza ko twasobanura izina nk'iryawe, twandikire muri comment ubundi tugusobanurire izina ryawe mu kanya nk'ako guhumbya. Niyo mpamvu ngira abantu bose batarakora subscribe, nyabuneka mukande subscribe kugira ngo mutazajya mucikwa n'ibyiza byinshi tubagezaho hano kuri iyi channel yanyu ikundwa na benshi. Reka rero mbabwire ngo Nyagasani ushobora byose akomeze abahundagazeho imigisha, mukomeze muhirwe mu byo mukora. Reka rero mbabwire ngo Nyagasani abarinde. Bye bye. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let